Desire, kada wa uri kure cyane se nwa mukobwa twaganiraga cyangwa iwanyu mu cyaro iriya wataye umuntu. Sha, kamubwire. Na barashoboka ko ushaka kufita ibyana mu cyaro wateretaga. Sha, mane ibyo bintu byabana nabyo ndimo. Wowe uri muravuga abana na mabuja wanyu mu gipanga ncaka. Umugabo we. Amagaba kwa. Yagiye mu mahanga se ndimenye. Umugabo waterinda. Yagiye mu mahanga mbimenye. Banza umva ukuntu gahundi mise. Ronje buri ano bwo wambwiraga ibintu by'abakobwa ntabwo ibintu by'abakobwa nari imbirimo buri ikintu cy'ambere natekerezaga cy'ambere nibazaga ngo niyihe nama ikomeye ushobora kungira cyaje kibazo cy'ambere niyazaga noneho uri kumva mabuja wanjye ariho umugore wa boss iyo murebye numva ashaka abana uri kumva asabwo urumva ibyo bintu bizaguhera abizaca muzenzira shabye wone se ubu ntabana afite muri ngiye ngo nkubwire washaka bakwirukana. Oh, yeah. I can't wait to see boss. Umuntu ufata imyanzuro ngo arugo ni mabuja. Boss sahari. No, no, umva igitekerezo ngiye. Urikumva? Kubera iki? Urikumva? Kubera iki nashaka uburyo bwose niyegurira mabuja azatsindira imitungo ya mabuja. Ngaho nyereka inzira wacamo kugira ngo uzagere kuri nyokobuje. Ariko inzira nako. Mabuja wawe komba mbona nawe ashaka kubagira amahane. Mabuja nyine ni uyobora umugabo. Mambo na haritse ni nta parikingi afite hariya se no harimo kujya hariya ni umuntu twahaguriye rimwe ariko hacu niho heza kuko afite na parikingi harimo parikingi nini parikingi ni nahubwo natwe dushaka tuzayibaka tuyigereke ni ukuvugurura gusa aho gusa umuntu akinguye uyu none se harimo kadugu kadugu agomba gukora amasuku ariko wa mugabo upfusha ubusa amafaranga upfusha ubusa amafaranga kadogo none se utarajya rego tugomba kwimuka nakundi nako none se ubwo adelfina nago agahengeke nago ushaka kugakisha ubu nuko ufusha usa amafaranga ubu kadogo hano wese umushakira iki kuri kandi tugiye kuhimukira vuba tuza kwageze mana yanjye mana yanjye ni kenshi ari neza nazije kwasuka kingwe kandi tuza aho mu rakadogo bahari akanze nkinge bona Changa na usubiye. Oya, tuzi. Iyo ariko hakingwe n'ubundi byose kimwe nabonye ariko muhereze. Soka. Ase kandi nago uragira amahoro wa na Delphine muzongera kugira niki. Ubu turacyari kubya hahantu. Nago tujye kubya kazi. Uramona atari sawa. Delphine, Delphine no. Ngawe itegereze rero. Yanese. Tegereze. Ariko uzahakora. Aho se zakora ni minota mike bagahita bavugurura bagahita bagira. Tugomba gukora n'amasuku gusa nuze ko amakwara arimo hari ikindi nta kibazo nta kibazo nizere ko wishimye nta kibazo ariko Desi ubu gukuraho ibintu byamunaniye koko Desi Desire Desi! Yes, yes! Enda hano! Ako Desi. Ndaguma maga uzana mwoko, uzana amazi, harikina umutumi. Mara ina haji. Fasta fasta mbe mbari kwe huti shakatsima kabu jitono. Urana ziranya mazizaye kuribwa n'ikiburiye. Ndese Desi, ninge ukubaza ibyahantu kumaze kuhamenya none unzaniye amazi unzaniye umwuko akosedeze
cyane hamwe ndanda n'utuzi kwakazo yazi ako mara afite igitekerezo ziranya makari nyaya na boss turaza kumusigiraho cyangwa biraza guhurira akudeze ni wowe uhahira urugo ni shobuze ni hoya hari ibintu babiri seriye ukumva nk'umuntu w'umubosi ubundi kirazira kurya inyama zarayo nyiri urugo birazira biriya bintu hanyuma se nkuhamaga ngira ngo nkubaze niba aya makaro umaze kwemenyera kuyakora eh ikindi ibi bintu kuko ndebere ibi ni ibiki ago uzika akukana ari utuntu banateganyije kugira ngo mwere ukuntu ngiye ibintu byanjye banateguye hari utuntu tunyisaba tukanyisaba ariko nyine banabona uburyo ibintu bigiye reka buriya uvuge ko hari tutagiraga ameza y'umweru ahantu ntabwo ubona ko ari sawa mbabarira amagambo wenda yazi ndayazi mbabarira icya mbere uyu mukokura ha kabiri aya mazi nshaka kumenya iki uri kuyakoza gatatu ibintu kuki utabikuyeho ikindi nshaka kumenya ameza no kuguhamagara n'amazi n'umwuko byo nibigurira gora ngiye mfite akantu ndi gutekereza mwamiza amahirwe nkayobora runo rugo ho gatoya reba nkine wa wicayemo hari yobora byibuza n'iminsi mike uzi ikintu nakorera icyo nakora iki kuprogramma hariya nkashyira ikarito y'amata uri kumva nkasimbuka hariya hakurya nkashyira ibintu by'amaji ku buryo itonda ku rugo rwajemo ibintu kazanyira urugo nyabo nayo amagambo sibe nayo yavuze bose arimo dezi babarira amagambo besi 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 ako dezi ubusarinde reba ibintu ufite dezi ni karibu nyaminga ese ni wowe acari mesi mesi muraho neza ni karibu amakuru se nyame neza bravo turaho tumeze n'ukoresheje imana amasi maje urabona atari sanasa mba n'ahantu ni heza ntagare kimwe n'ahari ahantu bari banamanga niba ari saa yandikereje nuko bitari bimeze neza mugira inama yo kuzina niho mugira inama yo kuva ari ahantu eso bizi se ko nanjye ntuye inaha yewe hari ahantu ngiye gutura ahantu habi ngiye Delfina untesha umutwe Delfina we ni sasu kora urabizi ko mushiki wanyu ari sasu cyane sasu cyane kabisa cyokora iyo mutagira umuhungu unkunda nganzane murimo ngire nawe bitewe n'umutima nkuziwe Delfina nabo nakabaye kuba nyiri muri famiye yanyu. None se ibintu Karimu yambwiye kuko nibyo. Ngo Delfina yababereye ibambayirirwa babwira ngo nubyara ABCD. Umva mubwire. Mbabarira mbabarira mbabarira. Ijambo Delfina cyane cyane urubyaro. Ibintu byerekeranye n'urubyaro. Mbabarira. Niyo bivuzwe mba numva mbabarira. Ndakwinginze none se ko naje kuri telefone ndimo muhamagara telefone yana ni yaba arimo haraho yazindukiye ndahombye cyane namushakaga cyane ari ibintu nageraga ngo tuganire haraho yazindukiye buriya kereka n'uzagaruka shanda babaye cyane kuba namusanze nokwihangana. Sha noneho rero reka ngende. Eh, nagomba herekeza muri hangana rwose nagomba herekeza. Sha reko petit frère yazanye umugore mwiza. Sha no kuri nyami ubi bimwiza pe. Murakoze cyane. Umunsi mwiza. Eh, ko mugenda amahoro. Inka yanjye bose wabaye iki utabaye nziza
Mabuja! Mabuja! Boss! Boss! Mabuja! Prince! Boss! Babaji! Prince! Mabuja! Wazu kareba! Wazurebe! Boss! Ejirayo! Oh.